Ano kujya mu nzu nkaryama none se nabaho gute? Nta kintu cyo kurya ubufite. Nta kintu ufite byandangiranye. Umuntu akagumya kubaho gutya arimo gusaba kandi je twarakwiye kuba dufite amakoperative tubarizwamo kandi koperative nibwo bwiteganyize bwacu twakwiye kuba dufite buri priority buri kuri nomero ya mbere ariko ugasanga koperative nta kintu kitumare ha koperative nyimazemo imyaka 16 icyo gihe nta umare muri koperative imyaka 16 ukabura mu mugabane watanze nta n'ikintu kimwe wavuga ngo bagabana ngo bakwereke buri gihe cyose duhora dukora amanama tugaragaza ibihumbi bagaragaza ibihumbi na n'ubu mu gihe nk'iki ngiki bagaragaza ibihumbi reba muri ferwa kutamo aya marange tuyatera dutanze amafaranga yinjira muri ferwa kutamo amajira twirwa twambaye yatera yatera ibaha na amafaranga bayinjiye muri kuri konti ya ferwa kutamo reba ari amakarita dutunga y'abanyamuryango ayo ni amafaranga yinjira muri ferwa kutamo byonyine n'amakoperative nubwo nta kintu yaba afite Imuza mashyirahamwe yakwiye kugira ikigenera abanyamuryango b'amakoperative kugira ngo twere kuva tuve mu bwigunge twere kumeza kumera gutya ntabwo ferwa kota mu koperative buriya ni ferwa kota ni ku rwego rwa gatatu ibifite ingengo y'imari yayo ikoresha ihwana nuko inteko yabo rusange ingana rero amafaranga yamutse ahari nta gitangaza kirimo ko uburyo yamanuka ngo inanirwe gufasha amakoperative kuko hari nk'aho ubusanga nyine bafite imyumvire bati twamamariza Airtel bati tugura amakarita amafaranga kahari kuki batadufasha abantu bafite iyo myumvire byo ubabwira iki ndagira ngo amafaranga iyo kwamamariza Airtel ibyo akora ntabwo yakibukwa none aha ngaha kuko biba byarasobanuwe n'ibyo akora dufite natwe inteko rusange dufite komite ngenzuzi komite nyobozi ibyo akora biba bisobanutse kandi nayo bakagombye kuba bazamura muri federasiyo twari twarayabarekeye turavuga ngo nabafashe hasi Kongeye kubaha ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mukomeje kubana natwe mu gano bitandukanye mu dukurikira umunsi ku wundi saha ku isaha nizere ko kandi mwe mwamaje gukora subscribe muri abantu babagabo cyane namwe mudukurikira mutarayikora ni mukore subscribe kugira mujye gukurikira ibiganiro byacu ndetse munasura ikinyamakuru mavu.com tubageza amakuru atandukanye menshi cyane cyane ayerekeranye n'ubuvugizi kuri inshuro rero tujye kuganira n'abantu batandukanye ngira kuri kamera mu Mavu TV murabona umutumirwa twabatumiriye tuhuye nawe ngo tuganire hanyuma watangiye wibwira abakurikira Mavu TV online yagenewe twakizimana Joseph abankora akazi k'ikimotari kagaro dufite ikibazo muri ino minsi urabona akazi karahagaze akazi gahagaze hari ubufasha leta yateganyirije abantu badakora bari batuvuzemo cyane bahera ku bamotari mbega abantu bakoraga bakarya ari uko bagiye gukora twebwe rero nyuma bategeka amakoperative tubamo ko baduha ku nyungu zabonetse ku kigabane twatanze n'imisanzu byitwa yuko amakoperative ngo yatanze ayo mafaranga abari bayatanze byitirirwa abamotari bose nyamara mu by'ukuri ntayo twabonye twebwe yemba muri koperative bita umuseke hari n'izindi nyinshi zitayabonye ariko noneho nk'abayobozi b'inzego za leta bakaba bazi yuko abamotari bose bahawe iyo ngoboka muri koperative na bya bindi bigenerwa abantu badakora ntitubashe kubibona kubera yuko byitirirwa ngo twabonye amafaranga ya koperative hanumva mwadukorera ubuvugizi kuko twebwe hari ahantu hari amafaranga yacu menshi nk'abamotari hari nka federasiyo yacu bitaferwa kotamo hari amafaranga 2500 buri mumotari atanga byo kwibaruza hari amafaranga 2500 byo guteza irangi hari 4000 tugura amakarita tuyahindagura buri mwaka tugura amakarita mbega ni amafaranga menshi cyane Ujye ubona ko twamamariza na Airtel amafaranga batanga bashyira mu icyo kigega cyacu harimo amafaranga menshi ariko ntago bashobora kuba bakora ku icyo kigega ngo bagoboke abanyamuryango twebwe rero aho turi turashonje mu by'ukuri urumva kumara iminsi 30 turi mu nzu udakora nta n'ubundi bufasha nibyo twizigamye cyararangiye tuba twishyurira abana amashuri urumva ni wabona amafaranga yo kurya wicaye udakora twebwe rero tukaba dufite ikibazo urabona bari abanyamuryango bose abenshi nabo mu museke twese dufite ikibazo duhuje byitirirwa ngo abamotari hari icyo twabonye kandi nta kintu twabonye tuba twumva mwadukorera ubuvugizi rwose kuko tumerewe nabi natwe ubusanzwe mwari musanzwe mubayeho mute muri iyi minsi y'ibi bihe bya coronavirus urabona muri iyi minsi wenda byaratunguranye bitunguranye tuguma mu rugo wizigamye n'ibihumbi 10 agerageza kubirya gake gake turindira iby'umweru bibiri ko bishira
ariko urabona ibyumweru bibiri byararangiye nta bufasha twabonye ariko ubwizigame twizigamye bwararangiye mu byukuri bivuze ngo duhe nk'urugero nkawe turebye kuri wowe ubu ngubu ubwo bushobozi mu gihe butaraboneka ubuvugizi mu gihe butarabura atanga umusaruro urabubaye hute ano kujya mu nzu nkaryama none se nabaho gute nta kintu cyo kurya ubufite nta kintu ufite byandangiranye hanyuma noneho nibande muri kubwira ko babaha ubufasha bwanyu nibande ubundi babufite ngewe nkanje mba muri cooperative bita umuseke naba bamotari bari aha turi kumwe ni beshi mbega cooperative umuseke nta n'ikintu yigeze itanga ngira ngo umva batwarimo duhamagara perezida tumubwira ati se twebwe bimeze bite akatubeshya beshya no kutwita bari ikibazo ariko biratangaje ko nk'ubu giye maze imyaka 13 ndu mu motari iyo myaka 13 mbere n'ibihumbi 5 bama surumva dutanga amafaranga tugira ngo oya nabyuka bibona urumva nta n'igihumbi ukumva ngo uri muri cooperative noneho bikitirirwa ko twabonye ingoboka kandi nayo twabonye biratubabaje kandi turi beshi rwose mwadukorera ubuvugizi murakoze cyane twagira ngo tuganire nawe mu motari ndi mu motari muri cooperative kutamuye none ngo akazi karahagaze n'ubuzima byumvikane ko butagenze neza ubuzima bwo buragoye cyane cyane abantu bafite abana bari hirabwaga mu mashuri abantu bafite abana bagaburiraga dukodesha amazu twishyura turi no muri kede y'abamoto amafaranga menshi aba nayo tuwagoye kwizigama aba yaragiye kuri moto twishyura ababosi cyangwa twishyura amabanke ayandi aba ari amafaranga yo gutunga umuryango akenshi na kenshi iki kibazo cy'indwara cyaje nta n'umuntu wavuga ngo afite ubwizigame mu rugo cyangwa kuri banke cyane cyane ko iyo ufite kredi nk'uko ngo udashobora kugira ubwizigame kuri banke ahubwo uba uzigama aho wafashe kredi hanyuma bimeze bite ko bari gutanga ubufasha mu bwa leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi abayobozi b'imidugudu bari kugenda bashaka abantu basanzwe bafite akazi ariko kahagaze bakoraga nkamwe gutyo bubyize ntago barabageraho icyo kintu cyo cyadutangaje mu mibereho yacu kuko ministri watangaje ibingi uko ubufasha bukuye gutangwa mbere yavuze ko cyane cyane bahera ku bamotari abafundi n'abayede twageze mu tugari twacu mu midugudu yacu bavuga ko abamotari turi abakire ubundi tukumva abayobozi bafatwa mpuzamashyirahamwe y'amamotari Ferwakotamu bavuga yuko amakoperative ndetse n'umuyobozi wa RC yavuze ko amakoperative cyane cyane y'amamotari agomba kwikoramo akareba uburyo yafasha abanyamuryango bayo ibyo ngibyo abayobozi b'inzego z'ibanze barabyumva bagira n'ubufasha buboneka mu midugudu itanzwe na leta cyangwa n'abandi ntibagire ikintu baduha kubera ko bazi ko mu makoperative yacu hari ikintu agomba kugira gute agomba kuduha biza kurangira twebwe duheze hagati mu rurimi muri koperative nta kintu baduhaye muri mu buyobozi natwe batugera ati koperative zanyu ziraba duhera hagati nk'ururimi urumva ko nta kuntu turiho nkawe nk'urugero ibyumweru bibiri byarashize nta bufasha wabonye hari ikintu gifite usibye n'ibyumweru bibiri nta ufasha nabonye no mu cyumweru cya mbere ibi ngibi byabaye nta n'ibihumbi 10 mfite mu nzu ubwo se urumva ibyumweru bibiri naba mfite icyo ahubwo usibye kugira umuvandimwe akamereza icyo gihumbi nkamuhamagara abana bameze n'abati bagurira kawunga cyangwa bagurira ibijumba umuntu akagumya kubaho gutyo arimo gusaba kandi igihe twarakwiye kuba dufite amakoperative tubarizwamo kandi koperative nibwo bwiteganyize bwacu twakwiye kuba dufite buri priority buri kuri nomero ya mbere ariko ugasanga koperative nta kintu kitumare ha koperative nyimazemo imyaka 16 icyo gihe nta umare muri koperative imyaka 16 ukabura mu mugabane watanze nta n'ikintu na kimwe wavuga ngo bagabana ngo bakwereke buri gihe cyose duhora dukora amanama tugaragaza ibihumbi agaragaza ibihumbi na n'ubu mu gihe nk'iki ngiki bagaragaza ibihumbi reba muri Ferwakotamu aya marange tuyatera dutanze amafaranga yinjira muri Ferwakotamu amajira twirwa twambaye Airtel Airtel ibaha ni amafaranga bayinjiye muri kuri konti ya Ferwakotamu reba ari amakarita dutunga y'abanyamuryango ayo ni amafaranga yinjira muri Ferwakotamu byonyine n'amakoperative nubwo nta kintu yaba afite impuzamashyirahamwe yakwiye kugira icyo igenera abanyamuryango b'amakoperative kugira ngo tuve mu bwigunge twe gukomeza kumera gutya muri kano kanya mu buryo bwihuse murasaba iki turasaba leta by'umwihariko inzego zifitiye ubushobozi cyane cyane RC yuko yakangurira impuzamashyirahamwe by'umwihariko y'abamotari Ferwakotamu
ikamenya iyoborwa na Perezida Ngarambe ikamenya uburyo abamotari bariho mu byumweru bibiri ndetse n'ibindi bongiyeho kuko turabanya muryango babo amafaranga n'abashyiramo niba bayajyana muri forwa kotamu niba bayashyiraye byaratuyobe inzego zibishinzwe zirebere abanyarwanda by'umwihariko abamotari ko twararenganye mu bigaragara rwose baturebere barebe ukuntu badufasha kandi n'abayobozi b'inzego z'ibanze babakangurire bere kuvuga ngo amakoperative yacu hari icyo yaduhaye umenye ko amakoperative yacu yaturiye n'abayobozi babimenye n'inzego z'ibanze zibimenye ntihagire ikiboneka giturutse kibufasha buturutse muri leta duherweho kuko nitwe tubabaje by'umwihariko nitwe twakoraga twariye nitwe twari dufite amakredi nitwe twari tugize dufite imiryango tureberera badufashe rwose badufashe murakoze cyane murakoze namwe twagira ngo tuganire wewe witwa nitwa Muhire urumutari wa cooperative umuseke mwiza hanyuma noneho ubaye hute muri buno buzima bwo kuba mwarahagaritse akazi ubuzima buragoye nawe urabibona iyo umuntu amazi ibyumweru bibiri kandi binashobora kwiyongera deja byaraniyongereye urumva ikintu cyantungaga no kujya mu muhanda urumva mfite abana batanu muri Kigali nta kindi kintu nako nta kindi nta n'ikindi nkora urumva niba ntakora rero ubuzima burahagarara n'ugutegereza nkareba niba n'ugutegereza leta kugurumba leta niwe ariko nubundi leta iri gutanga ubufasha kandi yahereye nubundi ku bantu bari bafite imirimo bakoraga hinjiza umunsi ku wundi namwe abamotari bari babavuzemo ngira ngo byagenze bite biragoye mu mudugudu biba bigoye mudugudu ugira abaturage benshi kandi kumbwira ngo wa mugana umumotari niwe ubabaje nawe umunyamakuru umuntu akubwiye ngo ngwino ufashe mu mudugudu byakugora yuko ugomba guhita uhera ku mumotari harimo abantu bababaye kurenza uwo mumotari ariko nanjye bagomba kumenya ko mbabaye ariko kugira ngo rero umuyobozi w'umudugudu azaze avuge ngo wowe motari urababaye biragoye ni karate murasaba iki rero ni ubufasha nta kindi inde mu burabusaba nde leta cyangwa ferwa kotamu ubwo ibyo byose ni leta kuko yaba ferwa kotamu iba muri leta ariko kuko ngiye ndi umumotari hari icyo nasaba federasiyo kugira ngo nyigereho uyu munsi ntago nayigeraho keretse nyigutumyeho aho yego yintumeho nyine mbwira iki ngarambe nyigutumyeho nka uragira mbwira iki ngarambe ukambwira ngarambe ute se bari abamotari urabagenera iki babaye mbega menya ubuzima bwabo kuko niwe ugomba kubamenya mbega tumwite kari nk'ubumbarije ngo umudugudu wawe ninde nahita nkubwira ngo ni kwa ngarambe nanjye nagutuma kwa mudugudu bita ngarambe akagira gute akagira uko ambesha muri ino bi aya ni menshi aya nkuko ashobora kuza akakubwira ngo se ngo bari abantu bakubwiye ngo ntabwo ari abamotari ndi umumotari wa cooperative umuseke dore ngiyi ikarita y'umumotari dore ngiyi ikarita wayiguza angahe harya ni angahe na bibiri angahe ni bibiri atanu bibiri atanu dore ngiyi ni ya cooperative umuseke yo siferwa kotamu dore nubire ngaho urakoze cyane murakoze abasa nimero yanjye suyifite ndagira ngo wenda birimo uburyo bubiri amakoperative hari amwe yari yarizigamiye yizigamiye yagiye abaha nyine ubwizigame bwabo ariko nabwo bwagombaga guhura n'ibyumweru bibiri ibyumweru bibishize bongezaho ibindi yego ibyo bindi rero byongereweho ntacyo kurya bafite kandi bari basanzwe batunzwe nuko barya ruko bagiye mu muhanda rero kubera n'iryo tangazo ryari ryanyuzeho muri ibyo by'umweru bibiri ko abamotari bafashwa n'amakoperative byatumye bakabafashije mu mudugudu bavuga ati mwebwe abamotari muri mu makoperative yanyu reka tubanze abo baturage bacu ariko turimo turakora ubuvugizi n'inzego mu rwego rw'umujyi kugira ngo nabo noneho babe babaha muri ibi byumweru bindi bibiri byongereweho kuko ibya mbere byatanzwe n'amakoperative hari amakuru y'uko batigeze bayabona ho na makeya ubwo bivuze ngo abayabonye nk'uko wari ubimbwiye ni abari barizigamiye abatarizigamiye rero hari amakoperative amwe yari yaraguze nk'inzu akaguza banki bakajya bakora bishyura banki abo bivuge ko ibi byabaye nta mafaranga bafite kuri konti yabo abo nta kintu babashije kubona
Mhm. Hari nabandi nabo bari baragiye basaba kredi zo kugura amamoto. Mhm. Aho ngaho nabo byabaye nta mafaranga bafite y'ubwizigame, kuko ubwizigame bwabo babwishyuraga banki. Mhm. Abo babuze amafaranga. Mhm. Hakaba n'abandi bitirirwaga ko babaga muri koperative batayirimo. Mhm. Uyibutse ko koperative iriho kubera ibi byakomeje. Yego. Abo nabo barasakuza ati nta kintu twabonye. Eh. Ibyo bibazo byose icyo twakoze yari RCA ndetse na Ferwa Kutamo. Eh. Kuko tumaze iminsi dukurikirana hirya no hino mu gihugu. Mhm. Uko amafaranga ubwizigama abamotari babona. Yego. Aho buri barabubonye. Aho butari bagaragaje impamvu batabutanze. Mhm. Ubasaba ko izo mpamvu bazisobanura abamotari. Mhm. Bohereza message kuko ubu nta nama iri kuba yo kubasobanurira ngo impamvu twe tutabonye murabizi. Mhm. Ko twakoze ibi niyo mpamvu none tutabonye ubwizigama. Mhm. Abamotari barabisobanura. Yego. Ariko uyo inzara nyine muriye. Mhm. Uragumye wagahamagara agahamagara inzego zose kubera ko avuga ati sinabonye icyo kurya no mu mudugudu ntibamfashije. Barimo bavuga ko koperative twabonye amafaranga. Rero mu buvugizi twasaba twabwira inzego zitandukanye nuko bakwiye kongera kugaruka bakareba ku bamotari kuko ibyo bibazo byose bisobanuye birimo inzitane muri bo bikorewe ku mudugudu bakajya barebamo. Abayobozi b'umudugudu bakagenda bareba buri mumotari watwara guko abayeho wahagarikiwe akazi mu buryo butunguranye. Barushaho kugenda babafasha kimwe n'uko bari gufasha abandi baturage bose kuko nagira ngo nta mumotari udatuye mu mudugudu. Rero hakorwa ubuvugizi yuko inzego z'ibanze cyangwa z'umugi z'uturere zareba kuri abo bamotari aho batuye bakagerageza kugenda babafasha kimwe n'abandi bose. Ese Ferwa Kutamo ku rwego rw'igihugu mwe nta kintu mufasha mushobora gufasha aba bamotari bidaciye no mu makoperative? Ntabwo Ferwa Kutamo koperative buriya ni Ferwa Kutamo ni ku rwego rwa gatatu. Mm. Iyo ifite ingengo y'imari yayo ikoresha. Mm. Ihwana nuko inteko yabo rusange ingana. Mm. Rero amafaranga aramutse ahari nta gitangaza kirimo ku buryo yamanuka ngo inanirwe gufasha amakoperative. Kuko hari nk'aho ubusanga nyine bafite imyumvire bati twamamariza Airtel bati tugura amakarita ati amafaranga kahari kuki batadufasha. Abantu bafite iyo myumvire byo ubabwira iki? Ndagira ngo amafaranga yo kwamamariza Airtel. Mm. Ibyo akora ntabwo yakibukwa none aha ngaha kuko biba byarasobanuwe n'ibyo akora. Dufite natwe inteko rusange, dufite komite ngenzuzi, komite nyobozi, ibyo akora biba bisobanutse. Mm. Kandi nayo bakagombye kuba bazamura muri federasiyo twari twarayabarekeye turababwira ngo nabafashe hasi. Yego. Noneho yamamariza Airtel nayo afashe Ferwa Kutamo muri ibi bikorwa. Mm. Ibyo ni ibintu bisobanutse twasobanuye binanditse ngira ngo abamotari bose bazi. Mm. Rero nagira ngo icyo twakora nuko nk'uko igihugu kiri gufasha abanyarwanda bose bahuye n'ibi bibazo. Mm. Nabo mu midugudu turimo turakora ubuvugizi baraza kugenda babafasha cyane aha mu mujyi. Yego. Kuko niho hari n'ikibazo gikomeye abamotari bari ntibahinga. Mm. Ikintu kimwe kibafasha. Mm. Ariko nk'abamotari batuye mu ntara abenshi bari bafite ingo, bari bafite za famiye n'ubundi bafite uburyo bari babayeho. Yego. Rero ikibazo aho kiri gikomeye ni aha mu mujyi kuko yaryaga yagiye mu muhanda. Mm. Ubuvugizi burabageraho nka ryari muri gukora ku buryo bashobora kubona icyo muri kubavugira kigiye mu bikorwa? Rero turavugana n'inzego zitandukanye zo ku buryo bareba ko kuri abo bamotari bo mu mujyi. Mm. Bakagenda nyine nabo bafashwa kimwe n'uko bari gufasha abaturage bandi. Mm. Gusa icyari cyanabonetsemo n'ubundi byari kuri gahunda nuko bari babanje gufashwa na koperative. Yego. Ariko ubufasha bwabo bwahwanye na biriya by'umweru biri kuba bwabashije kugeraho kuko n'abari babubonye bwashize. Yego. Nabo ubwo baracyakeneye ubundi hakaba n'undi butari bwegeze bugeraho. Urumva n'ubundi biracyari bya bibazo bisa. Yego. Mm. Sam, urakoze cyane. Sawa.